Rika ngushimire kandi nkomeza no kuguha ikaze. Wakoze amahitamo meza, wewe washyize urushinge rwawe kuri 88 n'ibice 8. 90 n'ibice 3 ndetse n'ijana na 7 n'ibice 3. Rika nkomeze kubifuriza rero no kugira weekend nziza, abizihiza isabato namwe mukomeze kugira isabato nziza. Hanyuma ku mwabyumvise twinjiye mu mwanya mwiza w'ikiganiro n'inshingano zawe mubyeyi, aho turebera hamwe inshingano z'umubyeyi ese zitangira ryari. Isi zihera hehe? Isi niki umubyeyi yakabaye akorera umwana kugira ngo yumve ko yamuhaye ibyo yamugombaga? Cyane cyane ahangaha tujya twibanda ku ruhare rw'ababyeyi gusa, ariko se umwana we niki yaha umubyeyi kugira ngo nawe yumve ko yakoze uruhare rwe nk'umwana mu gufasha umubyeyi we kuzuza izo nshingano ze kuri we? Ngendi Grace Munezero rero tugiye kubona kugera ku isaha y'isasaba n'igice mu kiganiro n'inshingano zawe mubyeyi. Ikiganiro n'inshingano zawe mubyeyi cyacu cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe, ese ni ryari umubyeyi cyangwa se ni ryari umwana akwiye gutangira kuganirizwa ku buzima bw'imyororokere? Nkomeza nkubwira rero ko ushobora kugira uruhare muri iki kiganiro. Imirongo ya telefoni irafunguye, muraza kugenda muduhamagara ni 0 7 1 2 11 7 2 3 7 0 7 2 7 9 0 7 2 7 9 0 9 Munyarukire rero no kuri page yacu ya Facebook ni Energy Radio 88 akadomo 8 FM. Post yamaze kugeraho kare cyane, niba ari ubwa mbere rero udufollowing, hanyuma udukunde, udusangize inshuti zawe, ubundi ujye handikirwa ibitekerezo hariya muri comment, usigemo igitekerezo cyawe. Ibitekerezo byanyu ndaza kugenda mbyakira uko biri bugende biza. Kugenda mbicishamo amaso. Ntabwo ahangaha turi burebe gusa ngo ni ryari umwana cyangwa se umwangavu yagakwiye kuganirizwa ku buzima bw'imyororokere, turareba n'ibyiza byo kuba uwo mwana yaganirizwa ku buzima bw'imyororokere. Ese iyo atabiganirijweho ingaruka zimugeraho ni izihe? Ibyo byose rero nibyo tugiye kurebera hamwe mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ubundi ngo bavuga ko abana muri kamere yabo bagira amatsiko akaba menshi iyo bigeze rero mu bijyanye n'iby'ubuzima bw'imyororokere. Mu guha rero uburere abana, ababyeyi basabwa kuganiriza abana babo kuri byose. Ababyeyi rero benshi bibaza igihe baba bagomba gutangirira kuganiriza abana babo ku buzima bw'imyororokere, icyo rero baheraho n'ibindi bagenda bababwira.
kibazo cy'ambere umubyeyi yibaza avuga ngo si niryari nkwiye gutangira kuganiriza umwana ku buzima bw'imyororokere. Nta myaka ubundi fatizo ibihari iteganyijwe ku mwana ku buryo umwana yatangira kubwirwa ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Igihe nyacyo rero ni igihe umwana yatangiye kubaza ibibazo bifite aho bihuriye n'ubuzima bw'imyororokere. Aha rero n'icyo gihe cyiza ububonye cyo guhitavuga ati noneho natangira kuganiriza umwana nkamubwira iby'ingenzi by'ibanze akeneye kumenya. Umwana rero ari we ubyibarije nuko aba yiteguye kumva igisubizo. Ibi rero umubyeyi agomba guhora byiteguye kuko byanze bikunze umwana abazabibaza yaba akiri muto cyangwa se amaze gukura. Aha rero kugira ngo ikiganiro kigende neza ni byiza ko itumanaho hagati y'umwana n'umubyeyi riba rihagaze neza. Buryo umwana rero mu kiganiro arimo cyose amenya niba umubyeyi ashobora kumusubiza cyangwa se niba umubyeyi atabasha kumusubiza cyangwa se atabishaka. Iyo rero abajije ikibazo inshuro nyinshi umubyeyi adasubiza bigira umwana akareka kukibaza ngo bitabangamira umubyeyi we. Bavuga ko ari byiza ku muryango abantu bisanzuranaho ibisubizo rero bikaboneka ibibazo bikamara bikimara kubazwa kandi bisubiza ubibajijwe ukaba ari ubisubiza apana wa wundi utabikubajije. Kandi ikindi wibuke gusubiza ibyo wabajijwe gusa. Hari ukuntu umuntu akubaza ikintu ukamusubiza n'ibyo atakubajije. Aha ngaha rero nimba umwana akubajije ikibazo ibuka kumusubiza ibyo wabajijwe gusa. Si byiza rero kugabanya igisobanuro cyangwa se kumubeshya. Si ngombwa rero ko buri gihe ababyeyi barindira ko umwana abaza ngo babone gutangira kumuganiriza ku buzima bw'imyororokere. Ahubwo rero bashobora no guhera ku kintu runaka gitunguranye. Iyo umwana rero atabikeneye ashaka ibindi ajyamo kugira ngo adakomeza kumva ibyo bisobanuro. Icyo gihe nabwo uhita ubona ko atari igihe cyiza cyo kuba watangira kubimuganiriza. Aha ngaha rero hari ikindi kibazo ababyeyi bibaza akabibaza se ndahera kuki? Niki ngomba guheraho? Nkomeza nkubwira ko iyi ari energy ukomeje gutega amatwi ikiganiro ni inshingano zawe mubyeyi. Ngendi Grace Munezero turi kubana kugira ku isaha ayisa saba n'igice. Inkomeza rero ni ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Hanyuma nshimira cyane abatangiye kugenda batwoherereza ibitekerezo. Emma Abedi Siriake nawe wakoze cyane, abantu b'igisagara namwe mugubwe neza agakwavu nawe wakoze cyane kutwereka ko turi kumwe, n'abandi mukomeze kugenda mwamwohereza ibitekerezo byanyu turaza kugenda tubicishamo amaso. Hanyuma twari tugize aho twibaza ngo ese ni hehe nahera. Ubuzima bw'imyororokere burimo ibintu byinshi cyane harimo n'ibyoroshye kubivugaho. Gusa umubyeyi rero agomba kuganiriza umwana agendeye ku byo umwana yibaza.
ni nko kwibaza uko umwana akorwa cyangwa se kwibaza uko umuntu cyangwa se umukobwa ashobora gutwita aho turuka impamvu abahungu n'abakobwa batandukanye ku mubiri n'ibindi bigiye bitandukanye hari uburyo rero bwinshi bwo kuganiriza ku buzima bwe mu gihe rero umubyeyi abona bimugoye hari ibitabo rero byabugenewe bitanga inama yuko y'uburyo yabikoramo Ikindi kandi ngaha bakwibutsa buri mwana arihariye ku giti cye nta mwana umeze nk'undi bitewe rero n'umuryango abakomokaho ariko uwariwe wese abakeneye guhabwa ubumenyi bw'ibanze mu buzima bw'imyororokere ibindi rero akazabyimvira cyangwa se akabyibonera Niyo mpamvu rero ababyeyi baba bagomba kurenga utubazo tworoshye umwana abaza akamuganiriza no kubijyanye n'imibonano mpuzabitsina no gukundana. Ahangaha ababyeyi bagira isoni akavuga ngo sindahera himbwira umwana imibonano mpuzabitsina. Isindabwira ndahira himbwira umwana ngo gukundana. Ibi ngibi rero nutabirenga ni handu uzasanga umwana yagiye ajya mu byatazi ejo aratwise nyamara icyo gihe natwita uruhare niwe uzaba urufite mu byiyi kubera ko ahangaha nago uzaba warakoze inshingano zawe nk'umubyeyi zakurebaga yego iyi ngiyi rero iyo bitabaye umwana ashaka aho kura makuru akaba yayabona mu buryo butaboneye Inshuro nyinshi rero umwana ashobora kwibwira ibintu bitari byo ahiriye kuri bike yawe azi. Niyo mpamvu ngaha nk'umubyeyi n'inshingano zawe ni ngombwa kumusobanurira neza mu gihe wumvise avuze ibintu bitajyanye no kuri wowe uzi. Si ngombwa rero ko abyemera ako kanya ariko hamwe n'igihe agenda abyumva uko iminsi igenda ishira n'uko agenda akura. Rero umubyeyi ntagomba kwibagirwa kuganiriza umwana ku ihohoterwa rishingiye ku gitsina amwibutsa ko umubiri we ari uwe ku giti cye nta wumugengaho mu bihe bya kera abagore bajyaga bahohoterwa akumva ko nyine ari nta kibazo ariko ubu ngubu ugomba kwigisha umwana kumubiri we nuwe kugitike natawitaho natawumenya nta wundi uzawumumenyera rero nta wundi muntu umugenga kumubiri we mwibutsa kugira ngo nawe ubwi abashe kwiyitaho no kumenya agaciro ke mu gihe rero cy'ubugimbi n'ubwangavu iyo umwana ageze mu bwangavu abamaze kubona ibisubizo byose byoroheje ku bibazo yibazaga ku buzima bw'imyororokere ibisubizo rero bishakishwa biri ku rundi rwego kuko umwana nawe ntago abagitekereza nka wa mwana mutoya abafite amatsiko y'ibintu byinshi bigiye bitandukanye n'impinduka nyinshi zagiye zimubaho ku mubiri we abafite ibibazo byinshi cyane ko ari n'ibindi yumva muri we akeneye ngiye ku nshuti ze ku buzima bwo gukundana kugukanguka kw'imyanya ndangagitsina ye cyangwa se no kwaguka n'ibindi bigiye bitandukanye abangavu rero n'ingimbi bo baganira na bagenzi babo bangana bakungurana ibitekerezo
kugira ngo rero baganire n'ababyeyi nuko babereka ko batababuza gukundana no gukoresha imyanya y'ibanga yabo uko babishaka. Ahangaha nago turimo turavuga ko ugomba kureka umwana agakora ibyo ashaka byose, ariko nta nubwo tukwemerera ko ufata umwana ngo umurenge ikintu ugomba kugikora. Kurikimujije nibwo agira amatsiko cyane akibaza ngo ariko kirije ngikoze ubundi byagenda gute, ugasanga agiye kugikora nko kugerageza kugira. Ahangaha rero usanga havukiye ibibazo. Muri rusenge rero umwangavu n'ingimbi aganira n'ababyeyi be ibyerekeranye n'imibonano mpuzabitsina yisanzuye, mu gihe abona ko batakimufata nk'umwana bakeneye kumva ko ari mukuru muri ku rwego rumwe ku buryo mwaganira. Aho niho aganira nawe yisanzuye, ariko mu gihe ukimwereka ko umwana ari hasi yawe, icyo gihe bizaraho azagera akitangira. Nimba hari ibyo ashaka kukubwira ntabe yabikubwira kubera ko hari uburyo. Mumisa nkubwiye ko iyi ari Energy Radio, ukomeje gutega amatwi ku mirongo FM mutwumvira kuri 88.8, 93.3 ndetse n'107.5. Muri kamere rero y'ingimbi n'abangavu baba bumva ko bakeneye ku buzima bwabo bwite butakwinjirirwa ku rugero. Mvu rero ababyeyi bagomba gushaka uburyo bwo kuwaganiriza ku buzima bw'imyororokere batabinjiriye mu buzima. Tugenda nakira abantu ku murongo wa telefoni baduhe ibitekerezo. Energy Radio, allo. Energy Radio, yagiye. Kandi ahangaha dufite n'ibyiza cyangwa se umumaro wo kuganiriza umwana ku buzima bw'imyororokere akiri muto. Ahangaha birinda umwana gushyirwa cyangwa se kujya mu ngeso z'ubusambanyi akiri muto, kandi bimufasha kumenya kwivugira igihe ari cyangwa se igihe hari umuntu uri kumushukashuka. Umuntu uri kumubangamira amukorakora ku myanya y'ibanga, aho ngaho umwana amenya kwivugira kuko ahita bibona ko uyu muntu agerageza kumushora mu ngeso mbi z'ubusambanyi. Ikindi cyiza cyangwa se undi mumaro wo kuganiriza umwana ku buzima bw'imyororokere akiri muto, ajya kugera mu bugimbi no mu bwangavu asobanukiwe n'imikorere y'umubiri we. Ikindi rero ni ukumurinda kwishora mu busambanyi no gutwara inda zitateganyijwe, akaba yanahahurira cyangwa se yanahandurira indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Ikindi rero ni ukuba inshuti nawe ukamubwira ukamwereka imibereho y'ubuzima bwe bwose uko buzagenda n'uko buzaba bumeze niyo atakurikiza inama uba wamugiriye. Ndaza gukomeza kugenda nakira abantu ku murongo wa telefoni bari bube bahageze, ari na kodi mu bukanya ndi buzamuke n'ibitekerezo mwagiye mwohereza kuri page yacu ya Facebook.
hanyuma ngari ibindi bibazo umubyeyi ashobora kwibaza ni ikihe kiganiro cy'ubuzima bw'imyororokere waganiriza umwana ukurikije ikigero cye ibyo wamuganiriza rero kuva ku mezi 18 kugeza ku myaka 3 nibyo wamuganiriza kuva ku myaka iyo 3 imyaka 4 kugeza ku myaka 6 muri imyaka nibwo umwana atangira kwiga kuvuga aha rero umwigisha kuvuga ibi ni myanya ye yibanga guhishwa igihe cyose igihe kize rero cyo kwigisha umwana uwo muri iki kigero ni nko mu gihe uri kumwuhagira cyangwa se uri kumusiga amavuta amaze koga kuva ku myaka 4 rero kugira kuri 6 ahangaha abana baba batangiye kugira amatsiko ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere bamwe ugasanga bafite inshuti z'abahungu cyangwa se z'abakobwa ugasanga umwana avuye kwi atahanye n'agashuti ke ukamubaza ati se uriya n'indi ati ni sheri wanjye ahangaha rero mu kuganiriza aba bana ahanini wibanda ku bibazo baba bakubaza ukirinda kubabeshya bimwe bya kera umwana yakubazaga ngo umwana aturuka he ukamubeshya ngo umwana ava mu mukondo muri iki kigero rero kandi ni utangira kwigisha umwana ko nta muntu uwemerewe gukora ku myanya ye yibanga usibye ababyeyi be cyangwa se abaganga igihe byabaye ngombwa kirindwi kugeza ku muni muri iki kigero abana babaza ibibazo bikomeye kurushaho rimwe na rimwe hari ubwo rero umwana aba mu bandi bana cyangwa se akaba yabibonye muri filimi n'ahandi hantu agenda abikura ahanga rero ubusabwa kumusubiza ibyo kubaza mu buryo ari bubashe kumva ibyo umubwiye ukirinda rero kumurakarira igihe rero akubajije kugira ngo ubutaha atazahura n'ikibazo agatinya kukubwira ikibazo we yagize musobanure rero bike umubwire ko ibindi azagenda bimenya uko agenda kura uboneraho no kumubwira ko abantu bakuru bashyingiwe aribo bemerewe gukora imibonano mpuzabitsina niba ageze ku rwego rwo kubikubaza ibi rero bizamurinda mu gihe cy'ubwangavu kire bitekerezo byagiye biza kuri page yacu ya Facebook iyo turimo turagenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi uyu nguyu ni Gakwavu igisagara yagize ati muraho neza Grace n'umukunzi wanyu Gakwavu igisagara ati umubyeyi akwiye gutangira kuganiriza umwana ibijyanye n'imyororokere igihe umukobwa abafite imyaka nibura 15 akamuganiriza ku buryo azakura bizi neza bimurinda no gukurana ingeso mbi z'abamushuka naho umuhungu akwiye kuganirizwa ibijyanye n'imyororokere afite imyaka 18 kuko umuhungu ni iyi myaka niho abatangiye kugendera mu bakobwa murakoze turi kumwe urakoze cyane ku gitekerezo cyawe ariko ahangaha twabonye ku mwana akwiye kuganirizwa kuva kiri mutoya kuva gitangira kwiga kuvuga nibwo agakwiye gutangira kuganiriza umwana kuko umwana w'umukobwa umuganirije ku myaka 15 uba wakererewe
15 hari byinshi abatangiye kugenda amenya 15 hari byinshi baranyuzemo wowe utazi atanakubwiye ahangari ubushaka kugira umwana incuti hakirikare kugira ngo azakubwire byose ahubwo azaje kugera kuri iyo myaka 15 azi byinshi byamufasha no mu yindi myaka iri imbere umuhungu w'imyaka 18 rwose ari umuhungu mukuru cyane uyu muhungu abanatereta ntago datinya kubivuga abatereta ahubwoomba kumuganiriza kare kuko muri iyi myaka niho ushobora gusanga yakuzemo amakosa menshi ariko urakoze cyane ku gitekerezo cye waduhaye uyu nguyu rero ni Emma yagize ati Grace ni Emma mu gitega twaguhaye ikaze turabakunda cyane urakoze cyane Emma biramahire Obedi Abedi Siriac yagize ati hero Grace nk'ibisanzwe ni Siriac rero burera gitovu turi kumwe cyane abantu biburera turabasuhuje mukomize mu gubwiye neza bonereho mbashimire mwe mwese twabanye mu kiganiro n'inchingano zawe mu byeyi cyacu cy'uyu munsi mukanye rero tugiye kwinjira mu kiganiro Energy for Kids hanyuma ngiye ndi Grace Munezero tuzongiye tubane kwa gatandatu utaha ndabakunda cyane ciao